reka nguhanurire ubuhanuzi buvuze ngo nubwo abantu bakubikira inzika ntabwo bakuraho icyo Imana yakuvuzeho. Inzika igira aho igarukira, inzika igira aho irangirira. Icyo Imana yakuvuzeho kiremereye kuruta inzika. Ibitarakwishe Yesu mutaramenyana, uyu munsi Yesu muri inshuti ntibikigushoka. Bizagukereza ariko ntibizagukuraho kugera ku mugambi. Ntabwo Yesu aza mbere y'igihe, nta nubwo aza nyuma y'igihe, ahubwo wazira mu gihe. Ntukuke umutima aho Satani yavuze ngo uzagwa, Imana irahahagaze ngo ikurokore. Kandi nawe usubije amaso inyuma ufite ibimenyetso birenze kimwe. Reka nkubwire, uko bakujugunya kose, ribano nguhanurire, ntabwo baguta kure y'umugambi w'Imana. Ubundi igihe cyose amaboko y'abantu akigufashe, ay'Imana aba ari ku ruhande. Hanyuma rero iyo y'abantu akujugunye, ay'Imana ahita gusama. Abantu babona ibyiza atari wowe bikwiriye, ariko yo yakubona, Imana ishimwe, ikabona uruti ibikwerere, ikabona uruti ibishongore. Aho wari kugwa akaba ariho urokokera. Ngewe byigeze bimbaho, umuntu wari ugiye kunyica yishe uwa mbere, yica uwa kabiri, yica uwa gatatu. Ndi Yesu ko wambwiye ngo uzandinda. Ati humura ndi kumwe nawe. Ndamina ariko nisanze aho dushaka. Abantu bisanze aho bashaka bazamurira Imana amaboko, bayibwire ngo himbazwa mubyeyi. Maze iminsi mfite ubutumire, birumvikana narasenze. Hanyuma rero ijambo tugiye kuganira ni ijambo Imana yampaye kugira ngo tuganire. Turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Mariko. Turasoma ibice 6, umurongo wa 21. N'uwo murongo gusa turasoma, hanyuma twumve Imana ishaka kuvugana natwe inyuriye muri iri jambo. Nabasanze mu bihe byiza kandi dukomeje kuba mu bihe byiza. Mu nzu y'Imana niho honyine umuntu agera yarababaye akasanga ibyishimo. Imana ishimwe. Nta duka waranguramwe amahoro, ariko mu nzu y'Imana amahoro arimo. Haleluya! Umuntu ahagera yarakomeretse akahasanga icyomoro. Muranyumvise? Mwami Imana yacu araturinze, uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri isi nshya, uraturinda nitwa, uturindira muri isi nshya. Mwami we uraturinda nitwa, nubwo twahuye ishimwe. Some ijambo ry'Imana ni page 41. Ari ijambo rivuze ngo, Mariko ibice 6 umurongo wa 21, aravuze ngo noneho uburyo buraboneka ku munsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode. Ararika abatware be n'abatware b'ingabo n'abakire b'i Galilaya ngo baze mu birori.
dusubiremo. Noneho uburyo buraboneka. Ku munsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode, ararika abatware be n'abatware b'ingabo n'abakire b'i Galilaya ngo baze mu birori. Dusomye ku murongo wa 22 ntacyo bitwaye, aravuze ngo umukobwa wa Herodiya araza arabyina. Herode n'abashitsi be baramushima. Umwami niko kubwira uwo mukobwa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha. Muraho, Yesu ashimwe. Tugiye kuganira ku ijambo rivuze ngo noneho uburyo buraboneka. Atari uburyo bwa Herode, ahubwo ni uburyo bw'Imana. Mwakira ubundi buryo bw'Imana mu izina rya Yesu. Nari mvuze ngo akira uburyo bw'Imana mu izina rya Yesu. Izi nkuru urasangamo umugabo witwa Herode, urasangamo uwitwa Yohana, hanyuma hakabonekamo n'agakobwa batavuze izina, bavuze ngo ni agakobwa ka Herode. Uyu Yohana abahanga bavuga ko yavuze Yesu neza ataramubona. Ikumva ndyohewe n'aka kajambo. Yohana abahanga bavuga ko yavuze Yesu neza ataramubona, batarabonana, amuvuga neza, agenda ari kwamamaza uyu mugabo witwa Yesu. Yohana aravuga ngo nimutunganye inzira, akajya avuga ngo ngewe uko mumbona uku ndi kubabatirisha amazi, ariko inyuma yanje, akamuvuga neza. Niba hari umuntu Yesu akunda, ni umuntu umuvuga neza. Kabwira turi inyuma yanjye, nta nubwo bingwiriye ko nashobora gupfundura udushumi twe tw'inkweto. Avuga Yesu neza, aramwamamaza. Igihe kiragera, Yohana amenyana na Yesu, ariko yarabanje kumuvuga neza bataramenyana. Hanyuma Yohana abahanga bavuga ko ari we wabatije Yesu. Noneho iyo ugiye no muri teoloji bavuga ko Yohana yari mubyara wa Yesu mu buryo bw'umubiri, kuko Yesu uyu tuvuga yari afite ubumana 100%, ariko kandi akagira n'ubumuntu 100%. Murayumvise? Yari afite ubumana 100%, akagira n'umuntu 100%. Niyo mpamvu nawe yaryaga nkatwe, niyo mpamvu yagendanaga n'abigishwa bakaganira, niyo mpamvu yemeye guca bugufi Mariya akamubyara. Burya Yesu nawe bamutwise amezi 9. Yesu nawe yaravutse ararira nk'izindi mpinja, kandi Yesu yagiraga ubwenegihugu butatu. Yagiraga ubwenegihugu bw'ijuru, akagira n'ubwo mu isi, ndetse akagira n'ubw'ikuzimu. Hanyuma rero Yohana avuga Yesu neza, agira amahirwe anaramumenya, akomeza kumuvuga neza, anaramubatiza. Yohana abahanga bamuvugaho ibintu bibiri. Icyambere ngo Yohana yavugaga ashize amanga. Niba hari umuntu Yesu akeneye, niba hari umuntu uzatinda muri ibi bintu, ni umuntu uzi kuvuga ashize amanga. Abantu ko bananiwe, muranyumvise? Umuntu wese uzatinda muri ibi bintu ndetse akarama, ni umuntu ushoboye kuvuga ashize amanga. Kandi Yohana ngo yagiraga ukuri kwinshi,
yagiraga ukuri. Musi umwe rero asanga umugore witwa Herodeya, aramubwira ngo ibyo urimo ni bibi, ni bizira. Nubwo unejejwe nuko ucuwe n'umwami, ariko ni ikizira mu Bisiraheli. Herodeya ngo biramubabaza, agera ku rwego abikira Yohana inzika. Reka nguhanurire ubuhanuzi buvuze ngo nubwo abantu bakubikira inzika, ntabwo bakuraho icyo Imana yakuvuzeho. Inzika igira aho igarukira, inzika igira aho irangirira. Icyo Imana yakuvuzeho kiremereye kuruta inzika. Niba uri hano yikomera amashyi. Weho vuga ushize amanga gusa. Herodeya abwira Yohana ngo kugira ngo umenye ko nkazi, nzakwemeza. Yohana amubwira ngo ntacyo wakora ngo unyemeze. Iyo nkorera uwo navuze tutarahura, ubu noneho turirirwana. Uwo navuze ntaramukoraho, uwo navuze ntaramenya isura ye, uyu munsi noneho turi kumwe, ntacyo ushobora gukora. Ibitarakwishe Yesu mutaramenyana, uyu munsi Yesu muri inshuti ntibikigusho. Bizagukereza ariko ntibizagukuraho kugera ku mugambi. Ego kutanyumvise, byagukereza rwose ariko ntibikuraho umugambi. Bibazo ufite none, nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urira none, nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Rekeraho haramarira yahinduye umunezero. Wihutishije ingoma ntacyo byagutwara. Haramarira wahinduye umunezero. Amashiko ntayo ndi kumva. Amasaha aragiye. Noneho rero Yohana abwira Herodeya ati uwo navuze tutarahura, uyu munsi twarahuye. Ni nanjye wamubatije we. Ushobora kuba utaruzi n'isano dufitanye, ni mubyara wanje. Herodeya ngo agira umujinya, agera ku rwego ashirisha Yohana mu nzu y'imbohe. Reka nkubwire, uko bakujugunya kose, reba hano nguhanurire, ntabwo baguta kure y'umugambi w'Imana. Buriya nta muntu umenya aho Imana ihagaze. Hari igihe bibwira ngo barakujugunye, naho bagutaye muri sisiteme Imana ihagazemo. Ubwo se uba utarapfuye? Baba barakushinguye, ariko burya ya maboko yakujugunye yibwiye ngo aragutaye, naho agutaye mu biganza by'Imana ishobora. Ikimenyetso ni uko babanaho. Umugisha utanga mwami wanjye tiwongera
bakujugunya, kuko iyo bakujugunye Imana iba yabibonye batarakujugunya, hanyuma Imana ikaja guhagarara bakakubona uri mu kirere, bakaba bataragwa kwibuye, aragwa sandari, baje kubona bakabona ubayeho, nta kindi uba waguye mu biganza by'Imana ishobora. Iyo usomye mu gitabo cyo Kuva mu bice 2 uzahasanga inkuru ya Mose. Bibiliya avuga ngo nyina ananiwe guhora amuhisha, agize ate nyina wamubyaye kubera igihe, kubera iminsi, kubera igicuku yinjiyemo, ngo ananirwa guhisha, ananirwa uwo yabyaye, ngo yigira inama yo kumuhisha. Aravuga ati ariko kugira ngo wenda adahita apfa ako kanya, reka nshireho utubaraga twanjye ngo amubohera akato, ngo agashiraho ubushishi aragahoma. Abahanga bavuga ko aka kato kari kagizwe n'ibintu 3. Icya mbere, aka kato ngo kari kagizwe n'intango. Bivuze ngo Imana nizi itangiriro ryawe mwana wanjye, izi ni iherezo. Njyewe ntago nabimenya, ariko yakuzanye mu nda yawe nizi itangiriro. Vuga ngo amina. Izi ni iherezo ryawe. Kabiri, ngo kari kagizwe n'umuzenguruko. Uvuga ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agose. Yewe muzenguruko we, kuko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu. Hanyuma ngo kari kagizwe n'umupfundikizo. Umupfundikizo uvuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Komera Imana yacu amashi. We ngo aragenda amushira mu rufunzo, aravuga ati mwana wanjye, n'ubundi yakumpaye, ifite uko bizagenda, amaboko yanjye arananiwe. Ubundi igihe cyose amaboko y'abantu akigufashe, ay'Imana aba ari ku ruhande. Hanyuma rero iyo y'abantu akujugunye, ay'Imana ahita gusama. Muranyumvise? Ubundi inkunga ya Yesu iza abantu zarangiye. Gwamushize mu rufunzo waritahira. Mose yagiraga mushiki we witwaga Miriyamu. Uyu Miriyamu Imana yamubwiye ko bazabyara umwana w'umuhungu yagiye gusenga. Niyo mpamvu abantu duhora dusenga, tumenye ibizaba kandi bitaraba. Imana yari yarabwiye Miriyamu ngo iwanyu hazavuka umwana w'umuhungu, nubwo azavuka mu muriro ariko azabaho. Miriyamu ngo abwira mama we ati mama, wowe uratasheje mu rugo, ngewe ndaba hafi y'ibyo Imana yavuze. Uzi ko aba bantu batanyumvise di? Aba ati wowe taha, nta makuru ufite, ngewe ufite amakuru, ndaba hafi y'ibyo Imana yavuze. Bibiliya avuga ngo nuko waramwitarura, ariko hagarara hari kureba. Muraho. Hanyuma Imana yo kabyara, ya yindi gusama abantu bakujugunye, ngo igera kwa Farawo. Ni Imana idakangwa na ba Farawo. Nta ukingiranye Imana nta uyikingiranye.
Imana itera intambwe zivuga ngo abanje ndabazi, ikubitamwe ibishura bivuga ngo hahirwa abafite ikimenyetso. Iragenda igera ariko Mana igera kwa Farawo, iganiriza umukobwa wa Farawo se atari kumva. Ntabwo itizi ko ukwiriye kuja koga kandi wange amazi ya hano iwanyu, ukeneye kuja koga yo mu gishanga. Iyo ishatse gutabara umukiranutsi, ibyaremwe byose bikora ku bwongo, aho wari kugwa akaba ariho urokokera. Ngewe byigeze bimbaho, umuntu wari ugiye kunyica yishe uwa mbere, yica uwa kabiri, yica uwa gatatu. Ndi Yesu ko wambwiye ngo uzandinda, ati humura ndi kumwe nawe. Ndamina ariko ninjye bagiye kugeraho. Mbona uwa kane, ndi Yesu, ati ceceka ndi kumwe nawe. Ndamina ariko dore bari kundeba nabi. Amina. Bangezeho, ndi Yesu dore ninjye bageze. Numva ijwi rituje rirambwiye ngo mwana wa vuga ngo Rufonsi. Mba ndavuze ndi Rufo. Ye kona mbona umugabo ateretse amaso nk'umuntu wanyweye kamboca. Kamboca murayizi? Atereka amaso nk'umuntu wasinze urwagwa cyangwa se uruduwiri. Ati wakana uranze. Nanjye mba nteretse amaso nk'umukobwa baranze mu rusengero. Ntinda ku atunzi he? Ntinda ku ati yo atuzi ko nanjye nkuzi. Anzi he? Anzi abakoze mu mufuka mpereza 8,000. Ni nawe wagiye kuntegera imodoka. Imana yishatse kukurokora ikorokorera hagati mu banzi bawe. Muranyumvise? Muracyari hano cyangwa mwarambiwe? Ewe Imana iganiriza umukobwa wa Farawo, aramubwira ati wowe aya mazi ya hano iwanyu ni ibiziba, amazi meza nayo mu gishanga. Umukobwa wa Farawo ahita abwira abaja ngo mumperekeze nje kwiyuhagira. Ntutekereze ko batamuhaye inama. Bashobora kuba baramubwiye bati hano ko ari amazi ashushe nakonje, hano ko hari pisine, kubera ikugiye ku gishanga. Izo nama nubwo ntari impari zishobora kuba zaratanzwe. Aramanuka ngo agere hafi ku rufunzo aho Mose yarari. Icyambwiye ko uyu mukobwa wa Farawo ataragiye koga nuko yabonye akakato atari yatangira no koga. Siko mutanyumvise di? Akigera ku ruzi ku rufunzo ngo yarambuye amaso abona kato. Ngo ahita abwira umuja ati banza unzanire karakana. Ariko Imana nayo ni inyabwenge. Kubera iki aka kato katabonwe n'umuja? Vuga ngo ntikari kugira agaciro. Wankorera mugenzi we mu kiganza nkabahanurira, mumbwire ngo humura ibyawe Yesu azaho yabibitse. Azaho yabibitse, azaho biri. Haleluya. Ntabwo umuja yari kukabona, ariko Imana ishimwe ko kabonwe n'umukobwa wa Farawo. Noneho ngo umuja nawe baragiye arateruye, naho Miriyamu nawe ari kugati uri uteruye umwana wacu si ninde? Agahita yumva ijwi rimubwiye ngo igihe cyo gutabarwa kirageze. Miriyamu agahita avuga ati ntawavumuwe Imana itavumye, ntawavumuwe Imana yahaye umugisha murekera. Umukobwa wa Farawo ati we kanzanire. Umuja ngo arakazana kagejeje imbere ye. Bibiravuga ngo nuko umukobwa wa Farawo arapfundura. Akigapfundura kandi akaba kararize kati nya. Umukobwa wa Farawo ati uyu mwana ni uw'Abaheburayo, ngo baramukunze.
tangira kuvuga ati ubu se aka kana ndakagira ndi, naho mushiki wa Mose ahagaze hakurya. Reka nkubwire, Imana iduhora hafi nubwo wowe utayirebesha amaso. Trela odon presinedai, iri hafi, iri hafi y'ibyo ubona bitegereje kukwica. Imana iri hafi yabyo. Ubundi mureke mbabwire uko inzego mw'isi zubatse, no mu ijuru hari inzego. Ubundi mu bamarayika abahanga bavuga ko hari mu inzego. Hari urwego rwa mbere rw'abamarayika, rubabwire cyangwa mwarambiwe muracyari hano. Urwego rwa mbere ni urw'abamarayika bitwa ba Rafayeli. Rafayeli, aba ba Rafayeli icyo bashinzwe kuturinda. Burya cyagihe uba usinziriye, bo ntabwo baba basinziriye. Niyo mpamvu Marijo zigendagenda mu nzu ariko ntiyibeshe ngo ije mu izuru ryawe. Nuko Rafayeli abahaha gaze, umubu uragenda ugaturura ariko ntushobora kwibesha ngo winjire mu gutwi. Kubera iki? Rafayeli abahaha. Burya ntabwo ari shangazi ukurinda, kandi nawe aba yasinziriye. Wa mugenzi we muryamye hamwe ntabwo ari we ukurinda, ahubwo ngo hari ba Rafayeli. Komera Imana amashyi. Kwa kundi uba usinziriye wasamye, Rafayeli araza agashyiraho ikiganza ku munwa, akaba ati nubwo yasamye ariko nkwiye kumubera maso. Imbeba ikagendagenda handi ariko ntibeshe ngo ije mu kanwa kawe. Kubera iki? Rafayeli bari kubwira ati wibeshe. Uyu ntabwo bamumenyera, ararinzwe. Muvuge ngo amen. Babwira urundi rwego. Ni urwego rw'abamarayika bitwa ba Mikayeli. Mikayeli we iyo abonye abanzi bakwegereye wafata n'ubuhiri, afata iki? Abarozi baraterana akazana ubuhiri ati mukwiye gusubiranamo. Ubwo burozi mugatatana mwese mukagira ubwoba ntihagire ubumuha. Kubera iki? Aba yafashe ubuhiri. Abataho kugira ngo Vestine apfe, harapfa abarozi 6. Waba yazanye ubuhiri kuko ashinzwe kuturwani. Mwakomera Imana amashyi. Muracyari hano ngo mvuge urwego rwa gatatu. Ni urwego rw'abamarayika bitwa ba Gaburiyeli. Gaburiyeli icyo ashinzwe kutuzanira ubutumwa. Niwe utugezaho amakuru, akakubwira ngo nubwo uyu munsi ushonje, ijuru riravuze ngo ejo uzarya. Ko mwanyumva? Akakubwira ngo nubwo wambaye ibirenge, ijuru ryamaze kwanzura kurambara inkweto zivuye muri Amerika. Akakubwira ngo nubwo wambaye bodaboda, mu ijuru mvuye mu inama yemeje ko ugomba kwambara shinga. Ni nawe waje kubwira Mariya ubutumwa bwiza, aramubwira ngo mvuye mu inama mu ijuru, inama yanze ko ari wa mukobwa w'umuziranenge ku isi. Mwamuhisemo ngurira ibombo ryo ku gati. Muracyari hano? Nzagaruke. Hanyuma rero mushiki wa Mose ngo yari ahagaze hakurya.
Imana iramubwira ngo iki nico gihe bya bindi navuze ngiye kubisohoza. Ngo amanuka gatoya ari kwegera umukobwa wa Farawo n'abaje. Umukobwa wa Farawo ngo ari kwitonganya rwati uyu mwana ndamugira nte, uru ruhinja ndarugira nte, ko ngewe nkiri umukobwa. Mushiki wa Mose ngo araza ati mwiriwe, mwanyemerera nanjye ngatanga igitekerezo. Ati nawe uri kubona uru ruhinja, duhe igitekerezo. Iyo wabaye hafi y'ibyo Imana yavuze uhamagarwa mu ruhame rwa benshi. Ariko ziko mutanyumvise di, umuntu wabaye hafi y'ibyo Imana yavuze ikimenyetso ntabwo atungurwa, ahubwo muri benshi nawe arahamagarwa. Kuko iyo wabaye hafi y'ibyo Imana yavuze, niyo watsamuye baravuga bati ico gitekerezo nacyo nicyo. Bantu ko bananiwe. Eho rero nawe ati mwanyemerera nanjye ngatanga igitekerezo. Bati ngaho gira vuba nawe ibyo uri kubona uri kubireba. Ati yo mutoraguye agahinja disi, reka kagahinja ni keza. Bati ni keza. Ati none se ikibazo mufite ni ikihe ngo nanjye ntange igitekerezo? Umukobwa wa Farawo ati nyine nawe wibaza ibyo uzi, urabona ntoraguye umwana kandi ngenda cyari umukobwa, uyu mwana arabahate. Mushiki wa Mose atumva rero aha ndahatanga igitekerezo rwose. Buriya rero mu Baheburayo dufite umumama uherutse kwiga ibyo kurera abana. Ni ubu wa mbere mbese arebaho. Iyo wabaye hafi y'ibyo Imana yavuze ntabwo uhuzagurika. Abandi bagushwa n'ubusa weho ugakomera. Bababazwa nuko batabahaye mikrofone, wowe ukavuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nahamagawe ntafite mikrofone, kandi mikrofone ntabwo ari izanjyana mu ijuru. Kubera iki? Uri hafi y'ibyo Imana yavuze, ugahita wiririmbira ngo ubwo umwami Yesu ankunda. Abatumva rero niwe wa mbere mu kurera. Cyakora mugira amahirwe abemerere kuko yihagararaho cyane, aca n'amafaranga menshi. Umukobwa wa Farawo ati ayo yaca yose nayamuha. Ayaya Miriyamu akona ko barakabitse. Abagize gute? Abatumva rero ngewe ngiye kumubarebera, cyokora nanje murampa komisiyo. Iyo wabaye hafi y'ibyo Imana yavuze urira mu biganza bitari bishaka kuguha. Miriyamu yagiye yambaye udukweto tuvuga ngo abazi Imana yawe. Yesu we uza agatambara ari yiteze kaba ngo haracari ibyiringiro. Nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibuka. Abaraje abwira nyina Mose ati va mu rugo uze tu. Nyina Mose ati kakana karapfuye. Miriyamu ati hapfa weho wabaye kure y'amasezerano, naho akana kacu ni kazima. Nyina Mose ati none si inzoka irakamize? Miriyamu ati nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Akana kacu kaguye mu biganza Imana iteretsemo. Nyina wa Mose ati nibyo. Miriyamu ati ahubwo mbabwiye ko nje kubashakira urera umwana, wowe ugomba kumenya ko urabaca ntubace make ubace menshi. Nyina wa Mose nawe bakubisemwe agatambara kavuga ngo uw'Imana ihaye ijambo ararigira. Aza ari kurimba ati ku birenge byawe niho natabariwe, murekeraho. Mwami wanjye Yesu uri ngabi ngingira, kera bakwiringiraga, umva kurinda k'uwo mwami yaraziririmbye. Akihagera baramubwira ati mama bakubwiye icyo tuguhamagariye. Undi ati bambwiye ko mushaka kubarerera umwana. Umukobwa wa Farawo ati nguru uruhinja rero ugomba kuruturerera. Nyina wa Mose ati bababwiye ko mpenda. Umukobwa wa Farawo ati kitabuzi bwami ni amafaranga.
nyina wa Mose ati ubundi rero reka nkwereke, ninjye wa mbere mu kurera kambikwereke. Abakoze kuri ka Mose ati we ka Mose kumva ijwi rya nyina karaseka kati nyina ati reka mbereke ko ndi umuhanga mu kurera. Yisubirira kana kati nyina wa Mose aragaruka ati we kana kati ma karaseka. Mwabibonye mukobwa wa Farawo ati nabera mutwemerere muduca amafaranga. Nyina wa Mose ati miliyoni 10. Mukobwa wa Farawo ati nta waguha 8. Nyina wa Mose ati reka mbe nigene. Akana kararira mu kugaruka akana kararira. Warebye zibaye 10 nutinda ziraba 15. Abahanga bavuga ko Mose ari we mwana wonse cyane. Kubera iki yonse kandi mama we ahembwa? Uri hano ubukomeye Imana yacu amashi. Ibiganza byakagombye kumuhotora nibyo byarishe Minirivare. Ibiganza byakagombye kumuhotora nibyo byazanye amata y'ifu. Haleluya! Satani azi ko uzapfira, Imana ihahagaze ite izanye igisubizo. Igleso pes nta muntu upfa mbere yo gupfa, Imana iba izi igihe cyawe. Humura, muracyari hano. Haleluya! Muracyari hano. Ntukuke umutima. Aho Satani yavuze ngo uzagwa, Imana irahahagaze ngo ikurokore. Kandi nawe usubije amaso inyuma ufite ibimenyetso birenze kimwe. Yohana baramufata bamushira mu nzu y'imbohe. Reka nkubwire ijambo rikomeye. Ikigeragezo cyose utagizemo uruhari kirangira ukiri inyangamugayo. Kamvuga kandi ikigeragezo cyose Imana ifitemo inyungu iragisapotinga. Bivuze neza, iri kukibonamo inyungu iragisapotinga. Yohana baramufata akigera muri gereza aravuga ati aba bantu bazi uwo bafunze uwo ari we. Ahita abwira abigishwa. Yohana nawe yari afite abigishwa. Arababwira tumva we, Yesu navuze tutaramenyana, uyu munsi ndi kumuvuga twaramenyanye. Mugende mumumbwire ngo nareke ibyarimo. Mumumbarize ngo niwe navuze cyangwa ntegereze undi. Abigishwa bati tumubwire ngo iki? Yohana ati kugira ngo atume Herode yamenyera, nazakanyarira nzamuka, nazakizabonwa, n'ubu ndi mu yirindwi. Mugende mumumbwire ngo areke ibyarimo, kandi mumubwire ngo mbese ni wowe wa undi yavuze cyangwa ategereza undi. Abigishwa batereka tugende tumubwire. Barirukanka basanga Yesu ahari ari guhumura impumyi. Bati bureke aho kuyihumura. Yesu ati muri bandi bo kumbuza gukora umurimo wa data. Batumva nyine Yohana arakudutumye, aravuze ngo reka ibyo urimo umusange mu nzu y'imbohe. Ko rero muri kumwe mu kiganza maze nguhanurire, mumbwire ngo Yesu ashaka ko tumumenye ariko ntakunda ko tumumenyera. Bivuze neza cyangwa ni kinyaruhengeri? Ashaka kumumenya ukaririmba ukijijwe, ukavuga ubutumwa utari umwesikoro. Arashaka kumumenya ariko ntashaka kumumenyera. Wiva kuririmba ngo urare no mu kabyiniro, wiva kuririmba ngo ushobora no kugambana. Arashaka kumumenya ariko ntashaka kumumenya. Yohana aratumye ngo mugende mubaze ngo niwe cyangwa ntegereze undi. Yesu atuzi ko wa mutipa atari yamenya. Yamvuze neza tutarahura, twarahuye turicarana, yarambatije wamuniga burya ntiyari yamenya na ya makorasi yose. Yesu ngo ahita afata impumyi ako kanya arazihumura, akareba ibirema
iwabo bamaze kuvuga ngo bizapfa bitabaye bizima, gahita avuga tumva we ngwino ngukureho umuvumo nyogosenge yakuvumye. Abigishwa bati warekeraho tukagenda. Yesu ati ntabwo nshaka ko mumenyera, ngenda igihe kigeze, singenda mbere y'igihe. Siko ndi kumva mfashijwe. Ntabwo Yesu aza mbere y'igihe, nta nubwo aza nyuma y'igihe, ahubwo wazira mu gihe. Yesu agahita afata igipfamatwi bari barataye. Aba bati baragutaye, igipfamatwi kitivuga cyane ntabwo ndi kumva. Yesu agahita agifata akagikora ku matwi, nawe akira ubuzima, uje urumva inkuru nziza. Igipfamatwi kiti ndagushimiye kutarobanura ku butoni. Abigishwa batuwe nyina n'umurozi bumuretse. Yesu ati ntabara umuntu ntitaye kuri nyina. Yesu ngo agafata uwo baje bahetse, akavuga ngo nubwo abaguhetse basambana, sinitaye ku baguhetse, ahubwo mbaye agaciro icyo uzabaco. Va mu ngobyi nawe nkugirire neza. Abigishwa ba Yohana bati Yesu aravuze ngo ngwino. Yesu ati mureke banze nkora umurimo wa data. Abigishwa bati uriya uri gukiza amaso, nyirakuru ni umupfumu. Yesu ati nkiza abantu ntarebye kuri ba nyirakuru, nawe ngwino ngukiza amaso. Uwari impumyi ati Yesu we bari barambwiye ko nta maso arimo, navuye ibishenyi baravuze ngo byarangiye, ariko ndagushimiye ko ufite amaso mazima. Muracyari hano? Abigishwa Yesu arababwira ati ibyo nkoze murabibonye? Bati turabibonye. None turagenda ryari? Yesu ati mugende mumbwirire Yohana ibyo mubonye, kandi mumumbwire ngo hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha. Abigishwa baraza. Yohana atasigaye ari kuramukanya, bati reka nta na gahunda yo kuza vuba afite. Yohana ati Yesu ntiyakinkora. Ayobe ko maze iminsi ndi mu yitatu. Abigishwa bataravuze ngo hahirwa uwibye. Reka nkubwire, ntabwo ikwanga. Ubuzima uri kunyuramo none irashaka kugukuramo uwishaka. Uranyumvise? Uranyumvise? Irashaka kugukuramo uwo ishaka. Nubwo Yohana yari yarashize amanga, ariko yari agifite gushidikanya kuri Yesu. Kandi ntiwabana na Yesu ukimushidikanyaho. Yohana ati arogeze ngo azaza kwa kangahe? Abandi bati nta na gahunda afite. Ntabwo uzi yampumye yo kwa Marigarita nyirakuru ari umupfumu. Yohana ati nuwo se? Abigishwa batuwoni wahereyeho. Ndashimira Yesu, abantu babona ibyiza atari wowe bikwiriye, ariko yo yakubona. Imana ishimwe, ikabona uruti bikwerere, ikabona uruti bishongore, uwo mwanya ikakwemera, yarangiza ikakwemeza batakwemera, yikomera amashe. Imana ishimwe. Maze iminota bambaye nta nubwo yari yaganya. Muracafashwa si? Uwo muri kumwe mumbwire ngo arega tuzaba mu nzu y'Imana niho twasanze ibyiza gusa. Umwe babiri, haguruka wowe, yego wirebe inyuma ni wowe. Nukuri abadayimoni bari bagambiriye kwica isura yawe. Abantu bakakubaza ngo ni amavuta wahinduye, bikabayobera, ariko isura yawe bonye marayika ateraguye inshinge mu ruhu. Umwanzi wari waragambiriye kuzabemba ni ubembye, kandi ukupfukamye mbonye marayika aje. Icambere akoze aguhaye impapuro zisinye,
kabiri agufasha ukuboko akwinjiza muri biro nziza narindi kubona. Gatatu akwicaje ku ntebe. Kane akwambitse umwambaro uruta umaze igihe wambaye. Gatanu aguhaye umugisha wo kuzareba ku buzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Bonye marayika guhanaguye amarira, arambwira ngo uhereye ku myaka 14 aya marira niho yahereye ayarira, ariko ntitaye ku myaka yamaranye ndayamuhanaguye. Satani nubwo ari umwanzi anteza ibibazo byinshi, ubupfubyi no kwigunga, ubukene ndetse n'indwara, upfusha no kwiganyira, abanzi bagurutse kurwanya, ari kwijambo ryawe ikankomeza umutima, mwami wanjye Yesu uri ngabinkingira. Ugiye gutangira kurota inzozi nzima, byo kurota inzozi mbi nazo ukazibagirwa. Imana irambwiye ngo umuhanuzi agiye kuzajya guhanurira wabanje kubibona. Muracyari hano? Yohana waza abigishwa ati, arababwiye ngo azaza kwa kangahe? Baramubwira ngo turebye ukuntu ari gukora tubonye nta gahunda yo kuza aka kanya muri gereza. Yohana ati ngwiki? Bati turi kukubwira ko wa munywi w'inzoga wari warahetamye ukuboko. Yesu aramubwiye ngo icambere amukuyeho imigozi mutera kunywa inzoga. Kabiri ukuboko kugize kuzima, atitaye ahavuka. Yohana ati ngwiki? Wa wundi twabwirizaga akadutera amabuye. Bati none ntabwo ari guterana amabuye, nawe yemeye kwakira Yesu. Ngibyo ibyo Yesu tumusizemo. Yohana atariko rero buri harabajijishije araza. Igihe cyose Yesu ashaka kugukuramwo uwo ashaka abatinzeho gake. Ziko mutanyumvise? Yohana burira tegereza Yesu aramubura. Yesu yibereye mu mirimo. Twasomye uwitwa Herode ngo yari afite anniversaire, bari mu gitaramo bishimye. Herode bari kumuha amakado, ari gukata keke. Igihe bari gutera ati happy birthday, agakobwa ka Herode akaba karasimbutse kabyinira papa wako ati papa uzarenze n'imyaka 100. Papa wako ataka kana kabyinye neza. Wino hano arakabwira ngo nsaba ico ushaka, nubwo cyabi cya kabiri cy'igihugu ndakiguha. Agakobwa kabwira papa wa karamubwira ngo nyemerera mbanze ngisha inama. Karagenda kagisha mama wako inama. Uyu mugore wa Herode witwa Herodeya ni umugome. Babyeyi bagenzi banjye ntimuzabe nk'uyu mugore. Arangije ayobya umwana we, aramubwira ngo bwira papa ngo urashaka igihanga cya Yohana. Akana karaza kati pa ndatekereje na mama ngiri inama, shaka igihanga cya Yohana. Iyo usomye ku murongo wa 20, Herode nawe yakundaga Yohana. Ariko reka nkubwire, iyi Imana ishaka kugukuramwo uwishaka, nta muntu wakwitambika hagati yawe n'Imana. Ikigeragezo Imana ifitemo inyungu iragisapotinga. Muracyari hano? Agakobwa kubera ko papa yari
yarakemereye. Kandi hari ibintu bitatu biranga umwami. Icyambere, umwami yirinda kwivuguruza imbere y'abayoboye. Ibindi bibiri nzabibabwira ngarutse. Kubona abantu batangiye gusinzira. Muracyari hano? Muracyari hano? Twagiye dutinda aho tudakenewe. Aha niho dukenewe. Hanyuma umwami kuko yari yavuze, avuga ngo sinakwivuguruza, avuga ngo mugende muzane igihanga cya Yohana. Herode yaratangira atazongere kuvuga ubusa. Ndamwemeje, mweretse ko nkaze. Baragenda, abigishwa bati nubwo baramuzana ntibirashoboka. Yohana afite amasezerano. Ndati nge turi kuri kanyarira, Imana mubwiye ko azareba kubuzuku nabuzukuruza. Undi ati none turi kuri ndabirambiwe. Yamubwiye ko izamuhera icubahiro aho abantu bashaka kukimwamburira. Undi ati turi kuri Sadogo, Imana yavuze ko abamuvumye bazakorwa n'isoni ahubwo akabishima hejuru. Umva ubuhanuzi bukomeye ngiye kuguhanurira. Kuba twaravuganye n'Imana ntibivuze ko tutageragezwa. Cokora icyiza cyo kuvugana n'Imana, twe no ku munsi mubi turakomera. Kubera iki? Twebwe tuzi ko hirya y'ubuzima dufite ubundi buzima. Abafite ubundi buzima, haleluya. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, ariko uw'imbere ndafashijwe. Uw'imbere we ngo arushaho. Twebwe uyu mubiri w'inyuma ntacu dutwaye. Wakodesha ariko uzabona ubugingo buhoraho. Kwa data hari amazu menshi. Ntabwo gukodesha ari icyaha. Kumupangayi si icyaha. Tuzi ko kwa data hari amazu. Twebwe nyuma y'ubu buzima abera dufite ubundi. Uracyari hano? Wakwambara inkweto imwe ariko kuzura umwuka wereka kubwira ngo nzakwambika. Mana ishimwe. Abigishwa bati dushingiye ku masezerano Yohana afite, inkota iragimba. Kugimba murabizi? Mana ishimwe. Bavuga bati nubwo baramushorera ariko nibaja kumutema, Imana iramugira isazi. Abandi bati hoya, ishobora no kumugira kanuma. Abandi bati ngenda bizi, iramugira n'umuyaga tumuburi. Agiye ko nabona Yohana baramuzanye. Abigishwa bati humura turi gusenga. Humura yaravuze. Amina. Nubirakomeje. Amina. Yohana ati wi kangende nkomeye. Ariko itarakubona mwishaka igucisha mu byo udashaka ikakugeza mu byo wasengeye. Muranyumvise? Ikunyuza mu byo udashaka ikakugeza mu byo wasengeye. Wagize ngo iyo basaduraka batanyura mu muriro, ntabwo tuba tubibwiriza. Impamvu tubibwiriza dushize amanga nuko banyuze mu muriro. Ubundi igration train ntabwo amasezerano azimya umuriro, ahubwo aguha imbaraga zikunyuza mu muriro. Urafashijwe? Igration 13 iyo Abisiraheli inyanja itaba imbere yabo ntaco tuba tuvuga. Ntabwo amasengesho akamya inyanja, ahubwo atuma mu nyanja haboneka inzira. Si muranyumvise? Muranyumvise? Joshua told à mon président, dis que la shout iskoshi na bon peace. Imana ikunyuza mu muriro ntiwuzimye, ahubwo ikaguha imbaraga zikunyuza mu muriro. Uwo murozi muturanye nubwo atari yapfa, ariko nta mbaraga afite zakwica. Zikutanyumvise, ahubwo niwe uzakoma amashi.
Yohana baramuzana, abigishwa bati humura yakuvuzeho duhari, handi bati turi mu mazi yarabivuze. Herode ati ubwo rero tugiye gukuraho igihanga kuko umwana bisabye. Bafata inkota barakata, abigishwa batuzi ko amaraso ari kuva di. Uzi ko Yohana anari gutaka, bagiye kubona babona igihanga kivuyeho, igihimbira cikubita hasi. Abana mugakiza bati burya si Yesu ni guca hemba. Nari naravuye ku nzoga, ngiye kunywa ya yose. Undi ati ngewe nari nararetse umugore wa kabiri ndagira uwa gatatu. Undi ati na Yesu arabeshe, nanje ngiye gusubira mu kabyiniro. Yesu aho yibera avuga ati abagwa nibagwe, abazabyuka bazaba benshi kuruta baguye. Iyo gifite mwinyungu aragisapotinga, iyo yitegereje akabona mwinyungu arareka ukageragezwa, arareka bakakuvuga, kuko iyo gutabaye abamuhimbaza baruta bakuvuze. Iyo ukoze ubukwe baravuze ngo ntuzabukora, n'abapagani baravuga bati burya abarokore bafite Imana. Ngibyo iby'Imana yacu ishaka, ntabwo Imana yangana, ntabwo ikwanga. Ubuzima uri kunyuramo nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza. Muracyari hano? Trela poskela. Abanyamagambo bati noneho tugiye kuvuga menshi. Yesu arabareka, abigishwa bafata igihimbira baja kugishingura, bari kwitonganya bati ni guca Yesu ahemba, arakidukoze gusa, arakidukoze. Hanyuma igihanga Herode aragifata, aja kukigira umutako mu nzu ye, aja kugitaka. Bivuze neza ara akigira umutako, namwe niko muvuga. Agitereka hejuru y'akabati, ndakwemeje n'undi munsi. Hanyuma abavuga baravuga, Yesu yibera mu mirimo ye. Imirimo ye irangiye, yinjira mu mugambi wamuzanye, arafatwa, arabambwa, bamutera icumu murabizi, birangira apfuye. Ilehoze amanutse ageze ikuzimu. Icambere yakoze, vuga ngo icambere yakoze, yafashe Satani amwambura imfunguzo. Ngo hari ibyumba Satani yakingiranyaga mwabe. Zamubwira ati mpereza, amaze kuzimwambura ngo afata umugozi aramuboha. Aho ati n'undi munsi uzi ko Satani aturwanya boshe di, arwana boshe, araboshe. Wamaze kumuboha aramubwira ati ubu ngiye gukora umurimo uboheye hamwe, ntunteshe umutwe, mbanje kugukosora, icaraho, ntushoboye kwinyeganyeza kuko amaboko ndayaziritse. Ariko Mana, Yesu arinjira ngo akingurira abera. Uwa mbere yakinguriye ni Yohana, aramubwira ngo Yohana, ntabwo nari nkwanze, wagiye muri gereza nshaka kukizwa neza, amakuba burya yabayeho kugira ngo ngukure mwo nshaka. Ndafashijwe, ndafashijwe we. Amarira uri kurira, amagambo bakuvuga, ingorane uhura nazo, humura, Imana irashaka kugukura mwo wishaka. Yesu abwira Yohana ati sinakwanze, ndashaka kuguhera agaciro aho wasebeye. Yohana we, Yohana, nari nshaka kugira ngo umenye ko nkomeye, ntuzongere kunyitiranya. Yohana ati burya amagambo yose nayavuze uri kumva. Yesu ati narayumvaga. Yohana ati burya igihanga bagikase ubizi. Yesu ati irani fotokopi.
niyo mpamvu natumye abayikoraho. Fotokopi ntiburana, fotokopi ntigura ikibanza, fotokopi ntiwayidepoza. niyo mpamvu nemeye bakayikozaho icuma. ushaka mwakomera Imana amashi. Icyambere Imana yacu ntibesha, oya. Icya kabiri igira imbabazi. Icya gatatu ijambo yivugiye ubwayo rikurikirana imyaka igihumbi. uri Imana, uri Imana. Osate ko shofe pa ide contre descens. Ndagacu ko guhinduka kakugaragaraho. Oya ndagacu ihutisha ingoma nta kibazo. Ndagacu ko guhinduka mama kakugaragaraho. Oya ndagacu banishimwe kakugaragaraho. Imana ishimwe kakugaragaraho. Amashi kakugaragaraho. Kakugaragaraho. Ane wabami kakugaragaraho. Ndagacu ko guhinduka kakugaragaraho. Oya ndagacu ko guhinduka kakugaragaraho. Amashi kakugaragaraho. Haleluya. Tera haleluya. Oya tera haleluya. Haleluya. Ongera utere haleluya. Haleluya. Ngwino hano. Imana irambwiye ngo igukuye aho abantu batari bazi kuza, ikugejeje aho batazashobora kugukura. Mbonye marayika guhereza imbuto, urarya urongera urarya, urongera urarya. Imana irambwira ngo iguhaye guhaga mu maso y'abatari bazi kuzahaga. Imana irakubatse irangije irakubakira. Imana iragusekeje irangije iguhereza umugisha. Mbonye maraka guhereza kontake, ngeko nambona ikimodoka kinini cy'umukara. Numva ijwi irambwiye ngo akira kado itazatezwa cyamunara kuko uyihawe n'Imana. Komera Imana yacu amashi. Ndagacu ko guhinduka kakugaragaraho. Oya ndagacu ko guhinduka kakugaragaraho. Yohana abwira Yesu ngo burya wari ubizi
nari mbizi. Hana ati kumbi Gihanga bagikuyeho ureba. Hese ati impamvu narebye gaceceka, bari gukuraho fotokopi. Ikimenyetso akira oroji. Yohana atimenye kuri Kristo. Haleluya. Yesu amufata ukuboko aramubwira ati Yohana we, igihanga bagikureho i Yerusalemu mu murwa mukuru, dukwiye kongera kugera ni Yerusalemu ufite igihanga original. Yohana itarimba ngo uwahaye ijambo mana, uwahaye ijambo mana we ararigira amasharihe. Umugabo wahaye ijambo mana, mubyeyi wahaye ijambo mana, uwahaye ijambo mana we ararigira. Urekeraho. Yesu ati Yohana, aho wasebeye niho ngiye kugusebezurira. Yohana ati nta kibazo. Ariko baragiye. Yohana agenda yambaye udukweto twangu ubw'umwami Yesu ankunda. Uza amasogisi aravuga ngo nta wavuma Imana itavumye. Igifungo cy'ishati kiravuga ngo amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera. Uzi karuvati yari yambaye iravuga ngo kuko umwami Imana izantabara, nico gituma tamwa. Akajiri k'ikoti yari yambaye karavuga ngo hahirwa bafite mu mutima inzira zijya isiyo iyo bageze mu gikombe cyitwa Baka. Yesu amufata ukuboko aramubwira ngo ngwino, ngwino aho wasebeye niho ngiye kugusebezurira. Yohana ati nta kibazo. Baragenga bahingukiye Yerusalemu. Abantu bati uriya ninde? Bandi bati ko turi kubona ari Yesu. Uriya undi bari kumwe. Bandi bati ni Yohana. Ndatari ko muzi gushinyagura. Yohana ntashinguye ahahijya, ndetse n'igihanga cye kiri kwa Herodeya. Bandi batari ko turi kubona ari wera. Bandi batari ko rero nyishinyagura. Umubiri wa Yohana ushinguye aha hepfo. Igihanga cye kiri kwa Herodeya. Umuntu umwe atumva rero aho kwira ngo tuje impaka bikanirukanke baze Herodeya ndebe no muri saro ye, muri saramanje ndebe ko ico gihanga kirimo. Abarirukana Herode tumara amatsiko. Igihanga cha Yohana uracyakibitse? Herode ati ngikiriya hejuru nagisize na verine. Undi ati ko tubonye Yohana. Herode ati murabeshe, ngikiri igihanga, umubiri we ushinguye hano hepfo. Igihe Herode ari gusubiza intumwa ya mbere, intumwa ya kabiri iraza iti muve mu makeke n'amatsiko tumenye ukuri. Herode ubitse fotokopi. Originali Yesu yari yarayihishe. Herode yarwanya fotokopi, ariko originali Yesu yarayimuhishe. Umurozi muturanye arwanya fotokopi, originali Yesu yarayibitse. Waradepoje biranga, ujya byari fotokopi, akira originali. Bavuze kutazabyara ni fotokopi, akira originali. Uburyo burabo ndetse turi ku ijambo rivuga ngo noneho uburyo burabo neka. Akira uburyo, akira ubundi buryo. Satani yari yararwanyije fotokopi. Ugira abantu neza bakaguhemukira, burya ni fotokopi. Akira originali. Komera Imana bashaguruke dusenge. Haguruka dusenge. Uburyo burabonetse, uburyo burabonetse. Desha igorode pa
keshkalonepa ubuzima bwose wanyuzemo humura ni fotokopi originali Yesu yarayibitse turagushimira